Ibiresha imvukamo inkuru zaho ntimuzizi, harimo izisetsi zitera umujinya n'agahinda, gusa mind zacu nk'abahakomoka zirarenze. Ukeneye kumenya neza stories iwabo w'Abakongwe, icara hasi utuze, utege amatwi maze wumve. Ndakubaza nti: ukeneye kumenya neza stories iwabo w'Abakongwe, icara hasi utuze, utege amatwi maze wumve. Nani nini nani nani mini nani hina hanani mini yaki ne hini gari hina hanani nini hini jago nini nini mini naga nini naga nini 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 naga nina hanani nini nini nani kini nami nina hanani nemi temi nemi chini nami hino hanani nini nani nini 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 jago nini nami nemi nani nemi temi nina nami nina manini nami nina hanami nini nemi nemi jago nami nina hanami nini nemi nini nini nani nini nami naki nemi nami naki nemi nemi nina. Ibiba bibe, ibiba bibe, ibiba, ibiba bibe, ibiba bibe, ibiba, ibiba bibe, ibiba bibe, ibiba, ibiba bibe, ibiba bibe, ibiba bibe, ibiba, ibiba bibe, ibiba bibe, ibiba, ibiba bibe, ibiba bibe, ibiba, ibiba bibe. Ibiresha imvukamo inkuru zaho ntimuzizi, jameni. Sasha. Yo. Umva, ni wowe. Mana we, nari gukumbuye. Nari ngukumbuye, mana. Iminsi myinshi. Garutse mu ibereshi. Ndagarutse. None se ariko nibwo uri kuza? Eh, nibwo ndi kuza, numvishe ntacyo mu rugo ntaragera. Cyo kubona ibikapu wagira ngo wigeze ugera mu rugo. Ibaze ko ngeze mu rugo ntarabona Sasha. Sasha yari Ariko urankunda koko, ndemeye. Umva, urankunda. Mbwira. Ese ko mbona umujyi wabaye umujyi nyine? Mbikubwire, ntabwo ndi ubu ni wowe uheruka ejo bundi mubereshi hano se? Narahindutse. Wabaye icyuki, imisatsi. Eh. Iki? Kandi koko mperuka mu ibereshi nta misatsi. Kuri da umujyi ni heza, menya tuzasubiranayo, ndi kubona ari sawa, nanjye mu mujyi najyayo da. Sha, ibintu mu buzima bw'iki gihe se ko ari danger. Oya. Mumbwire mu mujyi umeze neza, ntagire ikintu umbwira ngo ntacyo nzane mwa kiriya gikapu. Ntabwo byoroshye, ariko nyine mfite byinshi byo kukubwira. Mwa kiriya gikapu harimo akantu kanjye ariko. Mfite byinshi byo kukubwira, ntabwo kabura, ariko nyine. Manze nguhe karibuze. Ahubwo kakabuye kanjye. Twicare hano kuri aka kabuye. Umva ukunda kariya kabuye. Ahantu. Oya, ari ahantu Ndakunda pe. Ushaka kumbwira ibiki se bitumye nyine? Twicare. Ndumva bishyushye. Nyonga unyuze hano kubera ko hari ikintu ushaka kumbwira. Ndishimye pe. Umva. Ni ukuri. Umva mbabarira. Amakuru rero. Sha, Sasha biri sérieux. Akazi ni danger. Kubera iki se? Umva, wibaze ko uriya mukire ntashobora, amaze amezi 3 atanyishyura, n'udufaranga nari narakoreye mbere nitwo nohererezagamo mama, nitwo naryagamo, nitwo nishyuragamo inzu, urumva? Umva iki? Nose ayo mezi yose urayakura ntibaguhembe, ukaguma mu kazi wowe? Hano hanze hari abakire batumva imvune z'abakozi. Aho ngiye nicaye umubereshi ngo nyota yarakize aranyibagirwa. Kumbe nibyo bibazo nabo bawibereyemo. Ntitukajye turenganya abantu. Ntimukajye murenganya abantu, murangiye maze kubona experience, maze kubona. Njye nzi ko wanyibagiwe Maze ufite kwiga. amafaranga nyine, wageze muri iyo mu mijyi yanyu ugakira, ko mbona mama wawe ameze neza hano mu bereshe nyine. Mama ndagerageza muri ayo mafaranga nakoreye mbere, ndagerageza nkamwoherezaho. Mama wawe ameze neza, atari ko njye wanyibagiwe pe. Hari ukuntu mama abampamagara ambwira ngo ngaruke, ngo nkundane ngo nangabo. Si umusaza wawe se? Ngo yagize amafaranga menshi rero mama, mbese wumva yabishyushyemo. Oya, ibyo by'amafaranga ndabizi, kuko urabizi ko agasaza kanjye kaba ari inkuru zose za hano mwihereje karabimbwiye ko Amakuru ye. Kameze neza, ubu yagiye gushaka amakuru, ariko yambwiye ko ngo bafite amafaranga menshi, wabona ariyo mpamvu mama rero ashaka kuza mugakundana nubwo ari musaza wawe. Nese njye hari ibintu numva kuki abantu bumva ko ngomba gukundana nawe kuko afite amafaranga? Wenda mama aravuga ati: "Naramurize, dukura muri quartier n'umukobwa wanjye agarutse ameze neza." Kumva rero nk'umuntu yareze ntago yatuma, kandi baravuga ngo ujye kurishira ku rugo. Maze rero ngabo ngewe mba numva ari umuvandimwe pe. Ntabwo ubona byavamo se? Mba mbona ari umuvandimwe. Kera sinabyibagiwe ko yajyaga gutereta ubundi. Kera byari ubwana. Ariko waranamwangaga kuva kera. Kera ni kwa kundi niba nankunda njye ntabwo ari ukumwanga, ntabwo ari urundi rwango, ni uko nyine ntabwo Cyangwa yabwiye mama ko agukunda, akaba ariyo mpamvu mama wagira. Abona yarakomeje ibya kera, akaba yarakuze anagikukunda, ntawamenya, akaba yaragiye akabibwira mama, akaba ariyo mpamvu mama akubwiye ngo ugaruke. Nibambabarire rero, nibambabarire pe, si ubizi. None urabigenza ute? Ngewe hano muri aka gace hoya pe, muri iri berekeye. Aya. Nose nugera mu rugo mama aramubwira ngo hoya? Mbese mama aramfatira imyanzuro nyine, ngenje gutohoza neza kugira ngo numve ko ibyo naketse byahura. Waketse ibigize? Njye naketse ko mama nyine, naketse ko mama ashobora kuba ashaka ariya mafaranga, akaba ariyo mpamvu ari kumbwira ngo Nawe dukundane. Nta muntu wanga amafaranga nyota, nta muntu Biramutse ari uyanga. ibyo rero ntabwo nabyemera, nta nubwo ngereka nakundana na Ngabo. Sha, umunsi kuva kera nyine ntawabiguhatiriza bitakurimo, imba warabyanze ukiri mutoya se ubu wabyemera ushaje? Ko sinakundana na Ngabo, si nawe gusa, n'abahungu bose, abo bose uri bariya bose uri kubona bari gutambuka muri biresha, ntacyo. Nzakubikira akavi iwacu. Ega mana, noneho urabihuhuye. Yazakumara. Ntabwo nshobora. Yajya kumena umutwe mu nzu, ukuntu wahenesheje umutwe, ngewe aravuga nkumva ndaturitse umutwe mu nzu. Ubu ngubwo muri iri beshi ahubwo Sasha, buriya nanze kugera mu ibeshi ntarakubona. Mbasha unyeretse ko nkunda nyine, ubyumve. Umva. Ubwo nagukundagura rukubye nanjye, umva. Kugukunda ndagukunda pe. Ubu uranyemeje. Reka ngende, sibyo? Aka kanya se nta kintu nguhaye? Nyine wumva ndagaruka cyangwa se nzanagaruka. Wumbeshe. Hano ni mu rugo, ngende kugira ngende mpagere hakiri kare, nsange na mama agihari, mufatishe soza uriya mukecuru. Umva, ntumbeshye ndetse. Ntabwo Kuri aka nkubeshye. kantu nyine, ubwo ngiye guhita nkora akantu, reka ngo yerekeze. Yego. Nzanye igikapu ngo yerekeze, ariko si ukubona nsange utaguherekeza. Ego, ngo tugende. Keya. Mami, umeze ute? Meze neza. Ese uri kwiyumva gute? Biriya ni iz'abakecuru umenya. Ese kuki utajya kwa muganga? Ahubwo numvaga ndi bugutume ibinini muri farumasi. Nuko numvuye mu mujyi usi y'intuma nkabizamukana, nzi ko buriya worohewe. Numvaga bidakabije, ariko ndumva sinzi ukuntu ndi kwiyumva, ndumva narembye pe. Komeze wihangane basi, ninsubira ndabikuzanira. Ibyo wari ugiyemo se wabibonye? Yego. Okay. Ni byiza. Ma. Karame. Ndumva nshaka kujya gusura Ngabo. Nibyo, aho ni sawa sha, nubwo ndwaye rwose pe, uruhushya ntabwo narukwima. Erega Ngabo ni musaza wawe, ntubizi se ko yabaye hano? Yego, ndabizi. Ari umwana mutoya, rero nta mpamvu zo kutamusura. Ni ukuri. Ntabwo rwose, nta n'ikibazo. Kwanga se gusura undi mwana urungano rwawe, ntabwo nabyanga rwose. Ahubwo uzi ko atazapfa vuba? Ntabwo azapfa vuba pe, yahise aza. Uraho Ngabo? Meze ute se? Narwaye, wapi wapi. Arwaye kuva ryari? Sha, hashize nk'iminsi nk'ibiri ntiyumva neza, umutwe, umugongo, sinzi niba ari rubaga impande hazimo. Usanga ari za ndwara z'izabukuru. Indwara z'abakecuru pe. Umeze neza ariko? Meze neza. Oh, nari mbakumbuye. Nibyo. Karibu, ni ukuri wacu. Mbe ngiye, ndumva ntameze neza. Musigare muganira. Ariko ujye wibuka ufate no ku miti da. Imiti ndaza kuyituma ariko nta kibazo. Uyimutuma ajye kuri farumasi akuzanira. Umeze ute se? Sawa, amakuru se? Ni meza. Ujya i mahanga? Iriya nyota, iriya ni ugukora, ntabwo ari nka bya bindi byo kwirirwa hano mu ibereshi dutembera tuvugavuga ubugambo. Iriya ni ugukora gusa. Nanone ni uko nari mfite akazi keza nakoraga mu mabuye, mfasha Abashinwa kubapimira amabuye, abadiyama, abakoruta, ubwoko bwose. Ikindi kandi kugira ngo baduhembaga muri bya bifura by'ibikongomani by'icyoya, ni idolari gusa, ni idolari. Amabuye y'agaciro basate. Kari uko ntayazanye, hora ngo nkwereke hasi, wowe uyabonye ko noneho wahita unapfa. Buriya kugira ngo uyakoremo bisaba no kugira umutima wihangana, kuko hari ikindi, iyo ugerageje kuyiba no kukwica bakwica, ko ibintu biba bihagaze mu madolari bya 10,000 by'amadolari, urumva ni ibintu biba bikomeye kandi kugendera ku murongo. Kiza baduhembaga neza, umva ku itariki amafaranga yabaga yakugezeho ukayabara: $100, $100, $100, $100. Burya se icyo washakaga warakibonaga. Bya bindi byo kumara ukwezi kose kawunga n'ibishyimbo, kawunga n'ibishyimbo, kawunga n'ibishyimbo, wapi! Inkoko, inyama, isamaki z'umwotsi, urumva samaki ya moshi. Nawe ni Zobibona sozi uko reba nagiye nta nda mfite, none dore mfite agasozi ndatwa. Ahubwo ndi kubona wowe ntazi ukuntu umeze, ufite icyaka. Yego. Ushaka kunywa amata? Ayo. Usibye amata se ni ikihe kindi gihenze ushobora gufata? Ntagikuye hese. Ariko Nyoto, nta mata. Wari wanywa ku marura? Hoya. Uzi amarura amafaranga ahagaze? Ndi kugira ngo nyine uyambwiye. Ntabwo mbizi, ndazabimenya nta. Amarura ari mu bwoko bw'amata, nayanyweyeho ndiyo hirya numva araryoshye. Hanyuma ngiye kubaza barambwira ngo aya ngaya abakobwa barayakunda. Rero ndashaka kukugurira amarura nawe uba umusirimu hano mu ibereshi. Iryo cupa ushobora no kurinywa gatatu da. Ngaho ngurira amarura rero, ni amata. Biri mu bwoko bw'amata. Ngiye kukohereza kuri mobile money nk'ibihumbi 50. Urakoze. 50 zayo. Nawe nuko. Byanongera yose. 45 aka ndagushyiraho n'ayo gukata. Urakoze. 078. 7. 34. 87. 87 kakugezeho. Yego. Sawa rero, ubwo Sawa. uransezerera mere. Yego. Undi kwihuta burangiye no kureba abandi mu ikaritsiye, hari abantu benshi ntari nageraho kugira ngo tuvugane. Ndi kugira ngo mbagereho ndetse babone ko Ngabo atakiri vingunya. Ni karibu mu ibere. Sawa. Nuko nuko. Iberesha imvukamo inkuru zaho ntimuzizi, harimo izisetsi zitera umujinya n'agahinda, gusa mind zacu nk'abahakomoka zirarenze. Ukeneye kumenya neza stories z'iwabo w'Abakongwe, icara hasi utuze utega amatwi maze wumve. Ndakubaza nti: ukeneye kumenya neza stories z'iwabo w'Abakongwe, icara hasi utuze utega amatwi maze wumve. Nani nini nani nani mini nani hina hanani mini yaki ne hini gari hina hanani nini hinchi jago niki niki mini daga dikme daga dikme nini nini daga nina hanani nini nini bani kini rabi nina hanani nemi temi nemi chini nami hino hanani nini nani nini nemi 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 tabi niki tabi nemi nani nemi temi nini.